Binyoni nawe yigize indakore karakabya. Reka inzara yanyishe, yanze kujya kuzana ziriya miziri. Gusa turajya iki? Oya, ariko tuzabaga umuntu, inzara iratwishe, ibiryo ni danger. Ako irangegera, papa yigize indakoreka pe. Nagurisha ikizi turabahanya, nta kintu tugiraga, ubuhanya butugeze mu menyo. Ndagakubita Imana ishoka n'izina ry'Imana da, ndakayihamya da. Abe FPR Inkotanyi, tora Kagame tiki, tora Kagame, tora Kagame, tora, nzamutora, tora Kagame, nzamutora, nzamutora Paul Kagame. Ako wahingira injyana ra kakaririmbo ra, kakaririmbo bakitaga gukira. Andambara yantera ubwoba, ndayo ndambara yantera ubwoba, yarize Kagame kandida, ndambara yantera ubwoba. Kiracyo kimaze guhaga ibya nyina iranyama, ndakubitwe n'ishoka niko sha kuba sha. Yes, DJ. Ndo waza hano ngakubaza ra. Vayo hano. Nanjye uyu mupira barawumbaye pe. Perezida turamukundaga, none uri ngo uri mu bikira. Njyewe ndi kwamamaza perezida, ahubwo se ndabuze ibyabaye. Byabaye si uzi ngo Binyoni sha, Binyoni n'amazi yo kunywa na buriya mujari ntago ndorwa rigwera. Ndi kubona si gutera ibyo ba nyine inyoni se yabaye. Ndagahahaga, uzi ngo arahahaga wapi, inzara ingeze mu menyo ubuha we, inzara yangeze mu menyo neza neza da, ndaga ari ukubesha. Yakugeza mu menyo se ndi kuko atari kuyibona. Tangira muze data w'imihote nazo ziranyishe. Ahubwo se komeza umbwire ibyo bintu, ariko ni ukuri kunyibagiza kubimbwira. Ntabwo ubizi si ko turi kwamamaza FPR Inkotanyi? Inkotanyi si inkotanyi zo ibyo by'inkotanyi ndabyumvaga, nanisha akagiza, ariko ndago nje ndi kumva ameze neza ko inzara iranyishe neza. Nawe bumugeze mu nduza, yagiye kwishirisha mu cyiciro cya mbere, ariko byanaranze. Inzara yakugeza mu menyo. Ambwawe wanyama wende kura. Bumabye, mbwira ibyo urimo, ibindi ubireke. Ubu turi kwamamaza FPR. FPR. Ahubwo se FPR uzi icyo bisobanura? Fana pana ra si food program Rwanda si. Uribeshe sedi sha, sedi ntabwo ari. Ibintu bitarimo si food, uzi ngo biragiraga wapi. No uri Ntabwo ari gufatiranya, uri gufatiranya kuba n'inzara ufite ukavuga ati ngo ni food program. Do fa niki food pa program era Rwanda. Mbwira ishaka rya FPR ngo ryatugejeje kuki, nimba wowe uzi ngo nubwo inzara iri kunjya ntabwo nzi rero ndanabiziye. Wabivuga ukabirangiza nka shadi. Oya, ngo ryaguhaye ikira. Ni byinshi, isiko ryatubwiye ko bamuhaye ipanya n'ingurube n'inka byose, yanga iyo iri kuba ifumbire y'amafumbire, utekereza ko yavuye ku Nanjye narumvishe ngo benda kutuzanira n'ibintu bizajya biradukuramo zino nda zibaza. Ntabwo. Ubu tugeze muri vision Nta bindi si ryaguhaye ra? Yaduhaye n'amazu, yatwubakiye amazu, ndiwareba bayitaga imidugudu. Papa nawe rero baduhaye shisha kibondo, baduhereza umutsima, baduhereza bya bintu bivagamo ikidindiri, urukumva? Ariko papa yaravuze ngo byose ngo ni ukugurisha, ngo ashaka ngo kuzajya aranywa ibikambada. Mwese ushaka ko urwara bwaki, mwana wacu? Inde mwana? Inde mwana sha? Mwese wabaye umugabo. Papa sindago yambwiye ngo nzarongore, ngo kumva ndari umugabo. Uzarongora ufite iki se, wamushushwe? Ambo ngo ndi umushushwe sha? Utaba umushushwe se uri kureba? Umva, nubwo njonje naguha nyoko, naguha nyoko, nduzajya uramenyera. Urushaka Urukumva? ushyire gishunu sha. Uzi Mugoyi bo data ntuza data wacu yitwa Mugoyi, agoyaga abantu ya. Ushaka uzane za nyabingiri zahe n'izahe? Umenye ko papa atekera ubu naku, ariko umenye ko tugiraga abazimu. Ariko si wose di umuntu araza kubasura ntagire n'icyo muzamana, uguye mu byo mve ndimo, mve ndi kwamamaza FPR oye, unkura mu byo ndimo, nta n'ikintu nzimana. Icyo turakizi, Paul ni mwiza, ni umugabo, ahubwo Umugabo nyine. Reka nkubwire icyo kukuzi si ujyaga ibiharira. Nyine umuntu uzakora ibyo turya. Nta kibazo. Dore nanjye kuva kare ni utuntu nakwitsimbye, papa ndakubwira wajyaho se? Yajya he? Nuko inzara yenda Munsi wabaye inka. guhushura abantu, none si wakubwira ngo upfe ndi wapfa kurya. Yanka wanze kujya kuyiragira, ibyo byo kujya kuyiragira. Oya, nta kibazo, buretse. Ariko kiriya gihugu cyarasaze da, muri uru Rwanda rwa Kagame hari abantu bakijya ibyatsira. None si Ni ko imboga papa si yagurishije ibyo baduhaye, fata, kandi nutanabiduna arapfa da. Sedi. Abazimu bacu bakwahura batajya kajya umuriro wa nyamawe kanywa ibidindiro bivanze n'amantuzi. Fata wa muhirimbiri we. Uzi ko byakugeza kure? Ziba, fata guno muhi koga umuhi. Nubwo mbimize byari bimpaye data binyoni ndagapfa. Ndi kubona ibintu ibyatsi byakwicamwo. Inzara iraguhoteye pe. Ndapfa kangahe? Umupfapfaga kabiri, wari wabona umuntu uri koga kabiri? Inzara iraguhotoye. Yamwishe hubwo, ewe data we. Ariko Sedi. buno ndi koroherwa, ibyatsi bingeza ahantu heza da. Ndihongere kurya ibyatsi, reka nze ngugurire umutsima. Yego ye, yego, wagize singo papa we. Akira jya umutsima. Sengandi, ewe muhirimbiri we, sengandi yakumarira iki koko? Nusengani ntabwo ari Umutsima gusigaye ari 5. Umutsima ni 5. Ingo nyine. Nta kindi giciro nsigaranyira. Shira hano, nako mbabarire. Akira uryohage. Ewe data we, 10. Mbese ayo ni make? Ihangane, ndakundi twaravumwe n'ubundi bari abazimu, narabwiye data yuko batatworohera. Ahubwo muri uru Rwanda rwa Kagame dufatanyije hamwe tugomba kumutora kugira ngo dukwere kuri byinshi, n'ibyo byose nibyo yatugejeje. Amafaranga nago pesa ibyatsi byanjye n'ubundi nabonye wowe utazi kurya. Ariko sidira cyajya ibyatsi sha. Sinakubujije kurya ibyatsi wowe agapfa we. 60,000 ngaho byose bibaye bike kuri wowe. Batandukanye wa. 60,000 ngwaye bipfa ubusa. 60,000 ngwaye ni Inzara, amashi, byose hamwe, mana yanjye. Ndagutereza abazimu ba data noneho barakurangiza.